Umuntu ntahanurire ubukwe, umukobwa, abakobwa ntahanure ubukwe, natekereza nyine ibintu byose nagiye banura, njyewe baramutse babyemeye nagenda nkahagarara nkabavuga ati biriya bintu nabo bayanuraga byabaga ari ibya Satani. None se Simo, biriya bintu wabaga ubikuye he? Kugira uhanurire umuntu ubukwe wabaga ubivanye? Ntuzi byavaga he ko nyine najya kumva nkumva umwuka araje nyine nkapfa kuvuga. Ugapfa kuvuga. Ese umwuka yazaga gute, Simo, niba atari ibanga koko? Yarenze mva mu idini biriya bintu bitarambaho. Nanjye. Mutarakubaho. Aje gute nyine? Nyine njye najya kumva nkumva igishyika kiraje, noneho nkitigisa nkumva nikojeje icyuma, nyine ubwo nkumva ko ari kuko Imana ivuga. Ego. Yewe nyine ngira parike tugiye Washoboraga Mwikoze ibiki? None Simo, nyine tuganire, washoboraga guhanurira umuntu ukamubwira ngo aza uzaba ibi cyangwa ibi uzabibona bikaba? Byaba biraba nyine. Birasohora n'ako kanya ahubwo. Mu minsi mikeya byari byasohoye. Njye narahanuye ibintu bihita bisohora n'uwo muntu naho hantu twari turi ahantu mu buvumo, ari ni ku mugoroba, mpanura umuntu akazi, hashize iminsi nk'itatu abona akabonye. Byaje gute? Wari ubivanye ko akazi akabonye? Ni umuntu waje aramukwereka ari mu kazi? Byageze gute? Yaraje amuhimbira neza ko ka kazi numuhanuriye yakabonye. Wowe wose wabikuraga he? Njyewe se nanjye numvise bihishe twakijyana ku kategeko ubundi ukuntu bigenda, ubundi rwategetswe na Satani ubundi none ubundi. Satani akagutegeka ati vuga. Nyine twebwe ariko nyine ntabwo mubizi, ntabwo mubizi ubuzingo ubwo buhanuzi buturutse ku Mana, kandi n'abantu bibwira bose baba bavuga ati ni ubw'Imana, ati ni Imana ibikoze bya bintu wahanuye, noneho bigahita bisohoka, abantu bakarushaho kwizera noneho ko ari Imana. None se Padiri, ubu none ni iki kikubwira? Cya mbere nabigeragereje ijambo ry'Imana, naragerageje ko ibintu nahanuraga nsaba Imana ntiyanabivuga. Nuze nawe rero nahanuraga ngo Imana guhaye akazi, Imana guhaye ibi ngibi, guhaye ibi, kandi ngasaba Imana ntiyanabivuga. Mbona rwose iyo nsomye ijambo ry'Imana mpita mbona biriya byose navugaga, nasangaga Imana itabivuga ibyo ngibyo. Mbere na mbere kandi n'ubundi. Oya, mbere na mbere ababwiraga umuntu ngo Imana kuguhaye ubugingo, none Imana yaduhaye ubugingo kuva kera, yaba umwana wayo ubugingo ko ariko twese tububona, izongera kuguha ubugingo noneho ariko kikaba ikibazo. Igahita nyine aho ngaho ijambo aho hantu nyine twabivugaga twumva nyine ariko bigenda, ariko nyine twaje kubishyurirwa nyuma ko bitashoboka. Twaje kumenya kuri ijambo ry'Imana dusanga aho kwa bwa bugingo twavugaga Imana yarabutanze kera. Yego, ahubwo umuntu yaratinze kwitaba, yaratinze kubimenya gusa. Ibyo bintu byatumye buriya buhanuzi n'ubu ngubu na mama iyo turi kuvuga ati biriya bintu byari Satani, ahita avuga ati abadayimoni ahubwo tuge shitani, abadayimoni bashye, nubwo basengeraho n'abantu rwose abana banjye basaze banjye, mbese ukumva ntabwo bazamubwira. Tugiye tubivugira aha ngaha nyine twe ku buryo twumva ibintu turimo twagira abantu bose twagiye duhanurira, tukagera tukabagira ati rwose ibintu twabahanura byanze. Ariko disi Imana yaragize neza. Nabisohora uzamenye Satani ushoboye. Niko.